yagiye ubuzima burayi urabona cyaje kwa turi mu buzima bwiza urabagore bari mu buzima bwiza urukundo bakunda abana bato kugira ngo binjire muri bya byumba bafite n'ufunguzo ariko nje wa mugore yangera ku biswa ahandi ubu mwahura mwahuruka ba muhana igiceri cyasenkari cyaje ahandi bwo numvishe rwa rufunguzo rwariko abantu makuru murasesengura cyane yene wowe mwamuze ngo nurufunguzo ngo rwara ndi rwakoraje ni iki rufungura icyumba koko ese kumbi ayayayaya akoza mugarika amana akoza kunyibuta urwo mugabo wawe rwaguye umugese n'urugikora ngibwiza ukuri ku mwana w'umusore nkuri yatwahuye mwahuriye hezi bundi kwahuriye hano mugacambano gutya ELEVIS adashaka kugenda Ndaramu bwo ELEVIS ukuri inshuti yanjye meze biti mboni nkuko irabitse ndavuga kabaye ndabateka nigende ELEVIS buri buri gihe n'ubushize bamwe wa muri ndabatereka da afite umugabo wundi babyaranye Urose no kubyarana twara nasezeranye Mwana nasezeranye cyane Yes kada sini bijone Kano kanya icyatumye tugwamagariza hano hamwe twakugira ngo byibuza tukugira inama urumva byibuza ura umwana w'umuhungu mureke Yes, kanizere ko ukomeje kumererwa neza cyane wowe aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye mu majyepfo majyaruguru turazuba tubirengera bwaryo kamana barimo kumbwira ngo sinka mukange aho uherereye hose mu bice bigiye bitandukanye mu mujyi wa Kigali ndetse no mu majyepfo majyaruguru turazuba uburengera bwaryo ndetse nawe aho uherereye hose ubasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se ikirundi kuko ni bo bantu baguhuza ururimi nizere ko ubasha gukora subscribe utarekora uyu ni umwanya kugirango tujye tubasha kubana ibiganiro byacu bya buri munsi nshishikariza wa muntu ushaka kwamamaza ibikorwa bigiye kugira ngo bibashe gutera imbere hamagara 0 7 8 13 8 5 8 iyo nimero wanyandikira kuri WhatsApp ubashije kutamfatisha kuri ko isanzwe wanyandikira kuri WhatsApp cyangwa se ugahamagara nimero ziri ku biganiro byacu bya buri munsi baturi kubifiteho 5 ku kandi ni igiti nk'ibisanzwe giteye ipaso nka cyatanga tuzakanza babiri shambure byabuze mu mfutaya bade cyangwa se kankananiye abagugunye kuri screen muri kubona bagunye abagunye ni abantu nyine icyo kibazo zakimbaze uri kuri kamera nzakujyane kuri kamera umunsi umwe abantu bajya kumva inyuma ndi turi kugenda twirukanka mu misozi itandukanye turi kugenda dusakuzanya ako ntabwo barakubonye umunsi umwe nzagutungura nawe buretse kuri screen muri kubona abantu babiri murabazi ntabwo navuga ko mutabazi ariko kugira ngo bize kugenda neza turaza kuganira byinshi bitandukanye kugira ngo tujye inama twungurana kuko uyu mugabo muri kureba ariya burani ibumoso bwanyu ni iburyo bwanyu ni ibumoso umuntu uri kumureba ubwo ari kumureba yicaye iburyo ariko njyewe ndi kukureba wicaye ibumoso so uyu mugabo yahamagara yambwira ati rero hari inama nshaka kugira uriya mukecuru nubwo ejo bundi yavuze ati ELEVIS ndakuretse genda ari kugiye kwangara ndatekereza nk'itangazo yamuhaga na ubwe araharaza kubitubwiraho neza abituganirizeho ariko kano kanya uyu mugabo akina ashaka kubwira uyu mugore kuri kamera n'abandi bantu bose bumva ndetse n'abandi bantu bose bashaka kuba bagira inama abantu agerageze nyamureka mujye muri comment zanyu abari ziba zikenewe kugira ngo dufashanye nkuko bibabwira dukeneye amasengesho ndetse n'ubufasha kuko Imana ifasha wifashije umeze neza ya ni sawa kabisa iminsi myinshi turaburanye duherukana bakwibye sha byaragarutse kandi uriya muganga nawe amushimiye pe waramushimiye kandi shimira n'umunyamakuru wamwongereje umeze neza n'abantu bake cyane cyangwa abashima bose oya ntago ari bose amakuru ya ELEVIS uramuheruka wimumbwira yako mukubwira umunsi ko mbona warakaye cyane ushize wari unyishije umuhanda ngo ni ngiye utumye ngo ELEVIS agiye ngo nari nkwishe n'ubundi ndakwibikiye aho da twihuse cyane reka uyu mugabo uri imbere yanyu yawe uri n'impande yawe byo agutangariza kubwire kuko ubundi muzamo sanswe nta muntu numwe utabasha kugirwa inama kese yadafite amatwi yumva ariko arumaririmbye ngo yawe hutira kumva yitondere gusubiza ubu rero uyu nguyu yaje kongera inama nicyo cyatumye impamagara hano kana ngira inama
rwose mbanje no kugushimira ko witabiriye ubutumire bwanjye wenda n'umunyamakuru cyameruka kumva inkuru y'umwana bitera Elevisi wenda umujyo twabonaganireho arakantu k'urukundo ntago narinzi ko abantu baba mama bakuru bakundana n'abantu nabyumvaga kera nkumva abo ngo bashuga mami ngo abantu bakuru ngo bakundana n'abasuri suri babana ariko se ushaka kuntuka ntago wenda ntawe ngo tutse n'ukuganira pe bo ariko ni inama ariko nta nubwo ngushinjiye ko icyo kintu ariko n'ukuvuga ngo ndaya wenda tuganire ku kintu cya Elevisi Elevisi imperuka ari umushumba wawe byo ngiye nayibonye birangira bavuga ngo ngo Elevisi ngo numukunze wawe byo birarangira birangira agenda tuza guhura none ahantu nzahanumva ngo ngo Elevisi ngo wa mukunzi we ngo byagenze gutya ngo ko yaramuroze ariko nta rugo nge ntekeza ko amaroza abaho mu rukundo wenda niba binabaho numvaga ko urukundo ari rw'abantu babiri iyo rumwe rwanze ari nabyo nyine nagira ngo tuganireho ariko tuganire ariko Unisa kuki utampamagaye ngo tubiganire mu rugo ukarinda kunza imbere y'itangazamakuru. Mu rugo koko. Itangazamakuru impamvu uyu ni umuvandimwe urabizi. Buri munsi wenda uyu nguyu ntago muzi. Nzakwereka ibyo nzamukorera kugira ngo. Ntarubwo tuziranye cyane ariko nzi ko ibintu bijyanye n'ingo n'imibanire uyu muvandimwe babiri makenshi hari abantu benshi yagiye agaruriza ibintu hari n'ingo yubatse yagiye yubakira zaye zananiranye bakaganira nk'uko tugahurira hano muri jardin nk'uko tukaganira. Ibyo najyaga tuganireho tuvugane ukuntu abantu bakuru twabigenza nanjye ndi mukuru ko ndeba gutya ntago nge ndi umwana kubera ko imyaka nka 40 mfite ntago ari ubusa ku buryo inama nakugira nawe nk'umumama mbona umukuru twajya nko mu kimurungano rumwe twaganira pe ariko kuri uriya mwana tukabivugaho uriya mwana ari n'umushumba w'ihene nge byamabaye ejo bundi nge nabonaga umumama nge nabonye uziko ari wa mumama mane uyubase kumukuti byazi mbone Elevisi yambuye ubusa atambaye abasi umwana none byagenze gute urumva avuze ngo ibintu ngo wamushyizemo ngo niwe nawe uzabimukuramo cyeroze ubundi ndabaza mwese ko mumufitiye impuhwe yo uriya mwana turaziranye kuva kera ubuzima bwe ndabuzi akivi Burundi n'uburyo mushiki we yaje kumureba ndabyibuka ari inkuru zindi zaciye uri ukuntu mushiki yaje kumureba turaziranye abamaze kuba inshuti yacu muri karitsiye niyo mpamvu nanjye abadukurikiye kugira ngo mbibutse neza n'abafunguye kano kanya iki kino kiganiro uyu yari umugabo wa Sandrine nyuma akimara kumenya ko Sandrine ari wahumanyije Elevisi abaramuretse kano kanya birashoboka ko nayo mpamvu ako mbikwibarize kwanze ubundi nayo mpamvu wahisemo uvuga ati reka reka nse nkaho ngira inama uyu nguyu kugira ngo Elevisi byibuza ave mu maga arimo cyangwa mu bibazo arimo ni ukuvuga Elevisi si ubwa mbere arozwe yego yego rwose ni ukuvuga ngo Elevisi nta muntu umuroga ahubwo buriya afite abazimu b'iwabo Jewe wenda reka mbivugeho Elevisi yarozwe n'umugore wanje twabanaga mu nzu urabizi Elevisi umugore wanje business ni namushingira urabizi ari na mpamvu na nahombye namushingira amaduka amushingira ibiki Elevisi nawe yantwariye umugore wenda abantu benshi babanye gukeka ko ari njye wamurugejeje kuko ni njye wahombye ariko Elevisi yarogejejwe n'umugore wanje urabizi Sandrine twarakundanaga kandi n'uburyo yabyivugiye niwe wamuroze niyo mpamvu njye narebye ndavasi ibintu kubera iki bikunda kuba kuri uno mwana ese niwe musore mwiza kurusha abandi cyangwa ese kuki abamama bubatse Elevisi buri munsi bamukunda byananirana bagashaka amarozi niyo mpamvu ngiye naje kujya inama no mu mama kuko ntabwo na mama ngiye kumushinja ko yamuroze ariko mu byo yivugiye we yivugiye ko ariko umuyobora aho ashaka mbona niwe wabikoze we na nkaho mama we yashatse guhakana ariko nk'umama mugenzi wanjye rwose ni yivugiye ko ariwe wabikoze niyo mpamvu rero tugomba kuganira nkamugira inama urukundo n'urw'abantu bari mu rungano cyangwa rw'abantu bakuru we nabo bahuje imyaka ariyo mpamvu ngewe ngira ngo tuganire kuri icyo kintu tugirane inama kandi inama ndakugira turava hano byumvikanye kandi tuzagaruka hano abantu bose bayishima kandi ndatekereza ko nanjye bangiriye inama barambwira turi ya mwana w'umukobwa ntabwo twanganaga ntabwo twari mu rungano kandi bangiriye inama yaranyubatse mbese wenda tuganiriye undi nta bandi bantu cyane cyane ko ufite n'undi mugabo n'umugabo mwabyaranye n'abana ntago wamureka ntago wareka Elevisi akabaho byibuza mu buzima bwiwe wowe nawe ukabana n'umugabo wawe mu buzima busanzwe cyane cyane ko ushaka ko biriya bintu biba
n'abantu bakuru barahare ntibwaga se ngukunda abantu abahe bakuru ndaye ntanje nanje narasenye ariko kwakunda nkaba ahubwo wowe waje kubana uyu muntu yego yandabyita wowe waje hano kwivuganira sibyo nti ndagira ngo nkubwire ko ntafunda itora mu numa ntafunda itora mu numa nge nawe nta nahantu twahurira nyine wenda itandanye ni inama Elevis kubera icyo ari we mugirira impuhwe wenyine Elevis mpamvu Elevis mpamvu noneho hari ya cyashamba ara n'umwana cyashamba abonye yanko ko ari hari warayibonye iriya nkoko bwo yarankanze nibora nawe wundi wa mbere nge wumvaga no kunibika inkoko ibika muri aya masaha ntibaho mama ihanga kugira ngo nge kugira nkumenera ibanga iriya nkoko uzi yariyo wabonye atari inkoko ntoya ntoya iringaniye iriya ni wa muhungu kwa Karoli yakada no kuvuga ngo nanjye buri bigenze gutya ahunze ariko nge urutarankunze ntwano agari Nwe se nge wavaye muri amuhungu kwa binzi yabo ko tungana wenda ko najya niruka mvuga ati narasaze ahubwo nge rero ndifundi iri gutora muntu gutora muntu ma nta hantu nahurira nawe no wewe reka nkugire inama no kuba tuhuriya birambabaje koze nge ndi kwibaza undi undi wa mugani leta ntago igi hana baruzi nge no kuba duhuriya aha ngaha n'uyu musaza birambabaje yakubabaje cyane kwako se kubera iki kubabaje uyu musaza nubwo abizanye mu itangazamakuru si ubwa mbere anyirutseho ubushize ntiwankubitiye umutego hari aharuguru nka kwihorera urabyibuka naragushujura nyihorera nguhaye big up mbona uguye hasi ntabwo njye wabikoze urabyibuka ariko ndabyibuka neza cyane byarambabaje ubu nawe nkurwaye inzika nta nzika tuzabyumvikana ahantu rega umunsi n'ubyumva neza n'ubyumva neza ukumva ko ari njye tungana ukumva ko ari njye tungana wenda uriya mwana ukamureka nge nari namusabye bya bindi nta nubwo ari n'ibintu birenze ibintu Elevis nawe ntago ntarubwo bangana ntarubwo no kumubanye numva ko Elevis kuya kwa kiri umwana afite amaraso ashushye akurya abagore bakuru kandi nge numva ko nge numva abasore batoya hari ukuntu umuntu amushya mutu cyaka kana n'amagambo akumva ko yaroshye yewe bizabinziremo turanga nacyo wenda nkurusha nk'imyaka mike nk'itatu umuri amwana yigendere wenda ubuzima bwe buracyari bwiza nge numvaga ko yanashaka n'abana kare Elevis nge ibintu ubundi bibaye nk'inshuro nyinshi no mitangana bakure Elevis Elevis mu bantu bamuruta bagakoresha izindi maraga numva ko bitakenewe ahubwo nge numva ko urukundo n'urw'abantu babiri bakundana ariko niba bigeze aho Elevis inshuresha tuyarozwe nge numva ko ari ibindi uyaranga icyo abikoze muri aburyo ibihe nakoze ko namubwiye nti ndakuretse genda ariko ikina n'umwana ushaka gukubita umukecuru sewe urorwa ahubwo niwe utoroshye umuntu kuba inguti yakirukanwa kirukanwa umusoro ngana kuri ahubwo niwe utoroshye ukaraga gatambaro gatambaro ako se simwari inshuti wenda tuganire muri make simwari inshuti yari umukozi yari umukozi we icyo gihe nge narababwiye ngo ntiyari nge narababwiye ngo ntiyari umukozi yari umukozi natoraguye hehe se navaze dura twaraganiriye yewe kwari ariko rero turuka guhura aragiye hene kwari kumuhemba nk'uko wa n'umwana wawe wabyaye wamuhemba wamuhagashimye nyine urumva ko byari umukozi nge n'umwana narakubwiye ngo nasanze yicaye ku gipangu ndamufasha ambwira ubuzima bwe ndamufasha nk'umubyeyi turi kuvuga ngo hari umukozi ngo nyuma ajya mu buriri ankihorere ubundi ayo makuru ndimo kumbaza ni bwo kuki ikibazo nyine nawe wenda ngiye kujyamo ari nk'amwe mwakayambaje ntabwo nge numva ko umuntu wari umushumba cyajya mu buriri bwa mabuja oya wenda niko wari wivugiyeho gakeya akaba nawe ubikura urufunguzo rw'icyumba wenda mu nama wenda abantu bajya amatiku uriko yamatiku agira ikintu ageraho mu nama ngiye nari bukugire mama Sara sibyo yakomeza akomeza sibyo mama Sara nge mu nama nuko uriya mwana wamwihorera rwose nka yamubwiye ati wowe urabona ngo aho uzajya hose ngo ngiye ntabishaka ngo ntuzagenda ntuzambara mara nge wamureka pe nge nguhaye sininkunga sinubushobozi ariko njyewe nibigenda neza mu minsi iri imbere itandatu irindwi tuzaganira kandi bizagenda neza tuzahura n'ahandi hantu muba munyamakuru nzamuhamagara kandi nge nawe dushobora no gukundana tukanahuza none se yabuze undi munyamakuru ikibazo gihari ni kimwe rero afite umugabo wundi babyaranye urose no kubyarana twara nasezeranye mwana nasezeranye cyane yesu akata sini bijone isezerano isezerano rishobora no kurangira ugasezerano nanjye tugasezerana tukabana nubwo ubusaza bugenda bucumbagira n'utubando butera isekuru ntabwo nanjye ku mugore niki gituma wirukanka umutwana dutoya mu bana mutoya umutwana dutoya uriya mwana ni muto umwana ufite ubwanwa bungana kuriya ni muto
ariko ari babana babavubuka ariko Elevis ndamuzi n'umwana muto nanjye Elevis kwahangana umugore wanjye ariko uvuga ibyo ushaka nyine n'umwana uya n'umwana ndabizi n'umwana n'umwana uyu nguyu wenda ushobora kuba mungana cyangwa se nakuruta cyangwa se unamuruta amusha nkitata ariko ariko uyu mumama ni mwiza njye namubonye n'uburyo akundamo asa nkubigiraga hata ariko nge twakundana nta gahato kandi nge mfite n'imitungo twagira gutya na gutya uyu kecuru kwirukanka kuri Elevis bizi nuko ashoye mu buriri niki niki byihijinya ku buryo nta undi muntu wavuga ati araza kuvugisha cyangwa se n'umugabo mwabyaranye mwanasezeranye avuga ati uyu niwe unyuze ngo hito ditamo Elevis Elevis nire bangafite mwebwe nubwo mwigira abasaza hari ibyumba Elevis yakwinjira amwe mutako ayakata konje ngase eh yatangiye kundabo hari ibyumba yinjira amwe mutanageramo ariko ejo ese ikibazo biriya byumba Elevis kuri abameze ngo wenda katunyure n'ubushize na wa mugore wa nyambwa ngo Elevis ngo mureke ngo ubundi ngo urabizi ngo basaza ngo muzira abana bato ariko tuvugisha ukuri ubwo rero ni umugore wa harya aracyariho ariho ariko nawe twaratandukanye ubwo rero ngaho Elevis ni mu mushyira habarinzi kubera kubwo nge n'uwo mugore tuzatanyura Elevis tumugabane noneho reka nkubwire rero sibyo wenda mu kanama gake wenda ndagira ngo twiganirire sibyo wenda Elevis mureke uburenganzira bwe wenda nagaruka ze kugukunda ariko nta zindi mbaraga zibayeho simitizo kumujyana washaka uzi ko Elevis twahuye tugahura adashobora no kugenda uyu mumama atabishaka ngibwize ukuri nk'umwana w'umusore nkuriya twahuye mwahuriye hese ubundi kwahuriye hano mu gasambano gutya Elevis adashaka kugenda ndora mubwiye Elevis ko inshuti yanjye imeze bite mbona inkoko irabite ndavuga ati kabaye ndabateka nigendere Elevis buri gihe n'ubushize bamwe wa muri ndabatereka da mpita nicomokera cyane ndamo kunteza uyu munyamakuru nahise nigendera koko ushatse umugabo murasezeranye umwanzuro niwe mwawifatiye murabyaranye ubundi mwanzuro mwafashe none se koko akaye niki wasobanura Elevis yakora mugabo tigeze akora cyane ko mwabyaranye ariko se ubundi nkubaze uri umupolisi uri ribu icyo kibazo ntago rero wakakimbajije oya erega buriya nanjye ntungane mugane mu magambo umupolisi nabwo akakimbaza wenda nk'umugabo wanjye yagiye kundega ntago mbaciye mu ijambo ariko burya wenda kugira ngo urabona hajeho ubujyanama niyo hajeho ubujyanama nta polisi yari ariko kugira ngo wenda nkawe wenda abanyamakuru bakunda kubaza byinshi bari nitarutse aho kuno bibanga wenda hoye si turi kuganira se wenda kugira ngo ibintu bigende neza tuze no kugera kuri yangingo sibyo tujye kugera kuri yangingo tutere kuganira mama reka wenda umunyamakuru atamenya nibyaje uko twahure n'ahantu kugira tugere kuri yangingo y'ubwumvikane sibyo yandi ubwumvikane tukamugira n'inama ntacyo wabivuze byagiye kugira ngo tujye n'inama wenda hari ibibazo uri bumubaze kandi turavano bikemutse nta n'abapolisi bazabizamo ntacyo uri n'urukundo nta n'ikindi nta n'amafaranga arimo menshi cyangwa nta n'iki Elevis kiba mukundira niba ari uko Elevis afite favori ngiye byaranyubiye njye n'umugore wanjye twatandukanye kubwiye mpamvu nawe twarasezeranye rero wowe uvugira iki kugenza vuga ibyawe bikugenza ibya Elevis sibyo njye ntekereza yuko kwirukanka inyuma y'uriya musore ndatekereza ariko sinakubwiye ko nabekanye nawe cyagiye sinavuze ngo nagende wenda dije reka ikibazo gihari kimwe ikibazo gihari kimwe nk'ubu dufite impungenge z'ibyari guhura nabyo kuko njye ejo nicaye ndabyumva ndabyumviriza neza waravuze uti sinkushaka ni iwanjye genda ntuzanagaruka iwanjye atariko nawe nturi bujye mu rugo ugiye kwanga oya wenda dije reka ngo wenda ngo nkora inkungane ho gake kankungane ho gake urabona wa mugore wanjye urabozi ko Elevis niwe wadutandukanyije uzi ukuntu none wa mugore wanjye ameze yagiye ubuzima burayi urabona cyane ko turi mu buzima bwiza uri abagore bari mu buzima bwiza ukuntu bakunda abana bato kugira ngo binjire muri bya byumba bafite n'ufunguzo ariko njye wa mugore wanjye yarakubiswe ahandi ubu mwahura ukaba wamuha n'igiceri cya senkari cyane nibwo numvishe rwa rufunguzo rwarirwo abantu bakuru murasesengura cyane nyine bamwe bamuzi ngo ni urufunguzo ngo rwara ndi rwa koraje ni iki rufungura icyumba koko ese kumbi ayaya akusibi ni icyumwe ukabyara Elevis n'ubundi
ako zamugarika amana rakoza kunyibutsa urwo mugabo wawe rwaguye umugese n'urugikora none se tuvugane wenda niba urufunguzo Elevisa afite urufunguro icyumba umugabo atashobora gufungura ubwo yanjye rwaracitse cyangwa urwo mugabo rwaracitse afungura icyumba afungura ibyumba afungura ibyumba eh kato byose si Nanjye nabishobora reka twumvikanye mani nabishobora n'imitungo naguha mani nago urumva kufungura birabyumba kunanene nagukoma cyane kutaguha ibyumba byose mani nkaguha icyumba cy'ambere nkaguha n'imodoka mwana reka buriya njye nakunze ndakunda kareka Elevisa akigendera naramuretse Yuri wunyemerera tugirana inama nziza. Naramuretse ariko nawe simushaka. Uje ntago ngiyewe ubakakanya ukanya ndi kukugira inama nk'umumama mugenzi kandi tuzahura tunashimirane. Wenda araho dukikiye basho udashobora gusobanura ibintu byari byo. Ibyo byumba no buhe bwoko. Ni byumba bya eta bya kadasteri ni buhe bwoko. Winsetsa kandi mfite umujinya. Ni byumba by'amatwi. Ibyo byumba banza bifite za escalier. Yewe wishaka kunsetsa kandi mfite ntambwe mano uzu mujinya mfite Nese mama turi hano aka gasaza kampamagaje wenda ndagirango nave hano wishimye wenda byakunda rwose sinako abasaza turi mu rungano uri mu mama mukuru wenda numvaga ejo bundi bavuga ngo gakecuru ngo akakunda umwana naye nzi ko ari n'umukecuru nta nubwo ni umukecuru uri mu mama nta nubwo urengeje imyaka 30 ninga ariko nta nubwo ushaje ariko wenda nagirango gutya gasaza gashobora kuba kajeni mwana sibyo wenda twumvikane ariko tugirane inama yinama no ese reka kaba kajeni urabona gutya habara gusebeje ubundi birambabaza mane urumva abara gusebeje birambabaza nanye ntavuga ati kaka cyecuru kanje bakandikire ari no ni inkumi yigendera reka nkubwize kuri nta hantu nahurira nawe ariko twakunanye kwawe ni ibintu byo gukundana byihorera ahantu nahurira nawe no muntu twahura niyo nabirota mu nzozi rwose natokeje wenda se nta n'icyumba kimwe cyo hagati nageramo niyo nabirota mu nzozi natokeje oya watokeje ngo atangwa ati karame nanone niyo nabirota mu nzozi nabyo kama utoka satani mu izina rya Yesu ariko tuvugana wenda nko muri abanyuma Elevis mubuhora gende kibazo cyane ni kimwe rero aho Elevis yaratuye abagihari ariko ubu mugenda bangoma kumenya ko nta nubura cyamugenda aho ahubwo nge ndi kwibaza nimba koko yaravuye hari wawe akaba atagihari naho yaratuye akaba atagihari buri munsi ndabaririza nabaririza bakavuga ko ataheruka wabanye mukurikira ahantu yagiye ne atubwiye ahubwo urahambira bakubwira cyane ni wowe usanzwe umugenda aho nubundi Gera tukunema ko no mama afite n'ubujo afite n'imbaraga. Kenda nyuza ahantu mbona ahantu ivise hagaze inkoko. Ehe. Bashuye kuba baramushize mu nkoko. Ntabwo nabwo ntabwo ari. Umubaze neza sho bako yagiye mu nkoko. Bakubwiza kuri DJ. Weje utazabaga niriya nkoko. Ntabwo ari ivise urimo. Harimo umuhungu wo kwa Karuri niko nakubwiye. Ahubwo ni ubiko. Ubwo none abarorozi bazi ko basigaye binura we. Harimo umuhungu wo kwa Karuri mu byaha. Ehe. Noneho ubwo nuko uvaho na ivise agiye kujyana no umuhungu wo kwa Karuri mu nkoko. Imbaraga zibazira. Ndabize yo mba ni urukundo imbaraga z'urukundo nta ubundi Elevis nuko yabuze ubwe niho abinsiga ko tungana si turanga turi mu rungano zirambaraga zifata abana bato batazi bagwana DJ iruka ni umuntu amfi ruhande nta kwiruka ahubwo tuve hano ko yaje hano atari namaje kunkira ahubwo yaje hano aje gutereta Bega ashatse kunyuza mu nyamakuru. Inama Elevis yaragiye mbonaho yarari hari inkoko. Ariko ubwo noneho tubwire ngo nyuma ya nkoko ese Elevis ari he? Wenda nawe tugira ni inama kandi inama mama urukundo ni urukundo imbaraga z'urukundo zirahari. Si ugize gutya. Nanye imbaraga z'urukundo ziraha. Nibiza nawe ndabishyiraho. None se mama uvuga ngo hari abantu benshi barimo kunyandikira. Bari hanze y'igihugu aba diaspora muri rusange bakunda Elevis bari kunyakira bambwira ati se Elevis ari hehe ahiriye hehe kandi wowe uko bisa kose urahaza niba ufite bodyguard wo kugenda inyuma w'inkoko turabyita iki yahantu ari ntago mpazi ahubwo abarimo kukubaza barabizi neza kuza ahantu wakwifuza kwamenya sawe njewe
Naramurekuye ariko si ntago nifuza kuhamenya. Nese ndi ramufatiye. Naramurekuye. Nyine rero umufatiye cyo. Nari naramwinginze ko neza yarabyanze. Kiraho imbaraga zanjye. Nawe ukomeza kundwanya. Ariko aha ishaguretse. Yese mama wenda ngo kuvuga ngo urasengeye wenda akantu nanjye nari ngiye kongeraho gake ya nta nubwo ari ibintu byinshi sibyo wowe mbabara wenda ngiye ndimuze ariko wenda ndabarutse ka wenda nta kintu kizi murimo kuvuga narabibonye ufite ngoshobora no kunjyana mu nkoko abwo se inkoko yabonye nyirayo tungana ushira mu ihene eka turangana manje wenda ngiye Elevis ukuntu nturebe uyu musaza ureba iyi myenda umurebana wagira ngo yarakatiye Ya imyenda ariko imyenda birajyanye nge nambaye ikabutura nziza kujyanze gutereta umumama abamama bakunda je cyaje nabonye ceceke mbanze mvuge bwa narewe uyu musaza ureba ahora mu mwenda umwe nk'uwihene uri kumva wagira ngo mbega yarakatiwe uyu muturo heruka kugwa na muryango ku cyumweru umuseni kwa kangahe kwa mbere Umugore mwiza nkanjye ndagira ngo abagore bakundane n'abagabo bangana ibintu by'uriya mwana sibyo kandi ni inama nziza pe n'ubutaha ko mbize ko tuzakundanara njyewe n'ubutaha sibyo n'ubutaha ariko uriya mwana nawe rega bikugutwara imbaraga urebye nk'ibintu wakoresheje kugira ngo Elevis umujyana washaka aho yarahagaze mbone biri mu nkoko nje numvaga kwa nje nawe twakumvikana tugahura tukavuga ati bya bintu wa munyamakuru tukahura ahantu ni box tukaganira ariko Elevis ukamubohora akagenda rwose akazanagaho nje Elevis yaransenyepe ni inshuti yanjye n'ubuzima bwe ndabukurikirana ariko baho bigeze Elevis yarahindutse ahubwo kugira ngo ahore none mu mama niba Elevis imbyane navugaga ni imitungo aba basore bakunda imitungo bakumva ko aba mama kugira ngo umumama amenye ubwenge bwo kumugira kuriye ni imbaraga z'amafaranga nta kindi ntago udafite amafaranga se wabigenza kuri wakura ubushobozi se ntago ariko ko tungana ra ngiye kuguhitishamo ibyo bintu byaturangana bivana aho ngaho ntago hagati y'ihene n'inguru burashaka kujya hehe ushyire hehe haramu mu izina rya Yesu eka ta hagati y'ihene n'inguru ushaka kujya hehe nudahitamo umbabarire umve imbere uhitishe nawe ndajya mu nkoko aho kujya muwene najya mu nkoko njye nkwihitishamo ibintu bibiri ntabwo ari wihitiramo hagati nanjye kurumva ntangiye kugira ubwoba cyanzanye hano noneho ngiye kumbana ibindi bintu wari watitira cyaje ari ibiganiro wenda ngaho mbabarira wenda ikiganiro amasenga yanyu arateguye wenda ikiganiro nta kibazo njye ntago mba nshaka ubuntu bw'ubusaza nk'ubu ngenda aho ibyo nigize kandi nawe sinshaka kuzongera kungenda inyuma turi kumvikana nimbe naraguhaye rugari kuri wowe nanjye mpa rugari ndikumva muzehe nawe kutazongera kungera inyuma njyewe wenda ibyo nungende inyuma urihitiramo urava hano wihitiyemo imbere ya DJ ni nk'inama nakugiraga wenda tuzongera guhura wahindutse kandi ikiganiro cyawe nakugiriye niwumva ari cyiza cyangwa inama wazumvishe ariko se ndivuga gukoresha bijyanye n'iki abayobozi iyo baje ibyo bintu koko uvuga ntabyo babona baba badahari ukabivuga mwabahamagaze hari umunyamakuru umuyobozi wari we wese atakwitaba ese ariko rero naje nambaye neza ikabutura ngo mbone neza none anshize mu ihene WhatsApp na WhatsApp aba mama bakuru ntuzi ko mukunda amasokoreke iservisi cyaje sinabonye mushyira inyuma y'inkoko murambaye ikabutura cyambaye isokoreke noneho nawe waje kugira ngo murebe urimo kugaragaza ikintu eh naje na WhatsApp bunyine bukabaye cyamurasuzugura ubona tadema wenda ikibazo yewe nimba yari yanayimera simbizi cyangwa nuko ufite umujinya wenda uriya uriya umusore wenda sirayaba wenda cyanje wakugira muri kimwe cyaka ko bigenze neza twakundaye na muntu ushara ko abasaza tuba dufite tukwambika impeta irimo n'amahera kuko yinjye iminsi tuzamarana myinshi ureba ngo yabantu babanye ngo agenda bamenyerana reka nkubwize ukuri aho kugira ngo muze n'umusaza ungana nawe ibintu mvuga ukuri guturu gutwo byumva ndabyumva aho kugira ngo muze n'umusaza ungana nawe umeze nkawe wahereza Elevis
Oya ibya Elevis tubyihoye. Ahubwo nakwigumira aho ngaho nkibera mansera. Jewe yange numvaga aho kugira ngo aho kugira ngo umuntu nka Elevis umushyire ahantu uzajya umugenduka mushaka ukamukurayo. Nge numvaga ahubwo naye njya mu kazi nge nawe ahubwo tugahuriza mu rugo tukazahuza bya byumba geramo nshobora no kugera muri etage. Ago nkubeke kandi. Urabutaramera imibiri yose. Izo izaza imibiri yose izaza ahubwo ngiye mbabara yamfasha Elevis umugore wanjye yaramuruze. Nge mbizi neza wenda nge rero kwako mabuja. Kano kanya icyatumye tuguhamagariza hano hamwe twakugira ngo byibuza tukugire inama urumva byibuza ura umwana w'umuhungu mureke ni impfubyi ntuzongere kumpamagara yego nunkenera uje nsanga mu rugo aho da ubwo wenda na wasangura urufunguzo service yari ari gusigiza urumutsanire icyari kituzanye rero cyacyo kukugira inama wowe nimba wenda ufite ubushake bwawe tujozo bwawe namuze bwana kweli buriya nize ariko iyo umuntu aye mukiye kandi ngo iki ngo muzehe bwana kweli mudugudu wivuga ngo twari tuje kuvuga uti narinje kukugira inama kubera ko uyu nguyu we ntagarimo ntagarimo kubara ariko nyine numvaga inama yisabiraga oya wende ibyo kwisabira ariko nje umfashije uriya mwana w'umuhungu ukamurekura akagenda njewe niyo twazahura wenda turi inyuma nyimpamvu na naguhamagarije nuko ibyabaye nagiye kurambona umunyamakuru atarutanu wamushyize inyuma y'inkoko mbundavuye se niba bigenda gutya reka mpamagare wa wundi wenda niwe uzaduhuza ariko inama ngiye nkugiriye nutekereza neza uzumva ko ari inama nziza uriya mwana w'umusore rwose aracyakora n'umwana mwiza none narumvishe ngo ni n'impfubyi rwose icyo nakubwiraga wenda umureka agende njewe wenda ibyanjye tuzaba tubivugana nta kibazo aka nkunge nta nibwo nkeneye kumva ibigambo byawe oya n'umpunga nawe ndagukurikira da wewe se ubwira mpunga urya basi hari umva ndabikora tayi twara yimpereza oh impereza ubwo nyine kabaye ubwo nyine umaye umva